yaririmbye ngo ngo zambaraga zose zarwanyaga zashiriye igorogota. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana. Mu cyumweru cyashize humvikanye inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'agahoma munwa aho abantu babiri bava indimwe bapfiriye umunsi umwe aho bikekwa ko ngo babarishwe n'amarozi. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo Mukesha Imana Oliva ndetse na Mukamasabo Eburaria bamaze igihe kinini barwaye ariko indwara yabo idasobanutse, dore ko ngo bagiye no kwa muganga bakababuramo indwara. Ariko mu bigaragara ngo bari bararozwe yuko batagomba kugira ikintu bashyira mu nda na kimwe, haba icyo kunywa ndetse n'icyo kurya. Bose ngo barwari rimwe, ariko icyaje gutera agahinda kurushaho ndetse kikanatangaza benshi muri aka gace nuko aba bantu babiri bava indi imwe bapfiriye umunsi umwe. Ibi bintu birababaje, fusha abantu bari mu muryango pe oya birababaje. Ni muri babaje ubu ni muri babaje. Uwa mbere yarafashwe ararwara rimwe ararimba akajya aribwa, noneho yaribwa akambwira ati njye ndumva ariko umeze nabi. Yajyaga kujya kurya akamukurwa ntagira ikintu afata, ahubwo akabaho ngaho gusa ntagira ikintu ashyira mu nda. Aba bombi ngo bajyanywe mu masengesho baza gusengerwa, ariko ngo imyuka mibi ikagenda ibavugiramo bavuga yuko ngo batazabarekura ndetse ngo bazakomeza bicisha inzara mpaka babije. Gusa ariko ngo icyaje kubatungura nuko ngo imyuka mibi yabavugiragamo ngo yazaga ivuga amazina y'uyu muvandimwe witwa Gikundiro Laurentia, ngivuga yuko ngo ari uri kubaruga nakababare n'agahinda. Ariko hari ibyihishe inyuma ari kiri kudukurikira, kuko nyiri ubwite we bagiye abonye masengesho twebwe ngiye nari mari abimuvugiramo. Iyo byaravuze ati we tuzakurekura yuko yuko tubarangije tukurangije, ntabwo nzaheba inka zanjye eshanu natanze. Yatanze inka ze kugira ngo abicishe. Avuga ahantu yabikuye, yavuze ko yabikuye yabikuye Tanzania. Bya kabiri abikura ku Gikongoro, hari n'iby'umugabo yazanye. Noneho yavuze amoko atanu kwikwemo atatu. Mukamasabo Eburaria ngakimara kwitaba Imana, abaturage ngo bahise bajya kumushyingura, ariko ngo uyu muvandimwe wabo ukekaho ngo kubaroga witwa Gikundura Laurentia ngo ntiyigeze aza no gutabara, ahubwo ngo bakigera mu rugo ngo yarabasetse cyane ababwira yuko ngo mu kanya gato bakwiye kujya gushaka indi mva kuko n'ubundi ngo mu kanya haza gupfa undi muntu. Ibi niko byaje kugenda, uwitwa Mukesha Imana Oliva nawe yahise yitaba Imana. Ibi byaje guhita bitera imvururu muri aka gace, kugezaho bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagiye gutera uyu Gikundiro Laurentia ukekwaho kuroga aba bantu, maze ngo bamuteragura amabuye karahava, nawe ngo bamubwira yuko ngo bazamwica bitewe n'ibyo ngo yari amaze gukora. Ya niwe kuko arabyivugira, ejo yari ari uwa mbere amaze gupfa Mukesha Imana Oliva. Yarivugiye ati yavuze igiki ngo niba bategura isanduku ya kabiri, umwe aragiye ariko niba bategura isanduku ya kabiri. Yarabivuze? Ya yarabyivugiye, ari gutoragura utwatsi mu rutoki rwe ari mu gitondo gutwara ikiriyo. Nibwo twagiye kumva bukeye wundi, undi nawe twumva arapfuye, ariko umwe yapfuye kuri 25, undi apfa kuri 26. Ibi byatumye tugira amahirwe Gikundura Laurentia ukekwaho kuroga aba bantu babiri bagapfira umunsi umwe tumusanga nawe avuye kwa muganga avuye kwivuza nyuma ngo yo guterwa amabuye. Gusa ariko yaduhakaniye yuko ngo ataroga ndetse ngo nta ruhare na rumwe yigeze agira mu icwa ry'aba bantu, nubwo we ngo bamutunga agatoki yuko ngo aroga. Avuga ko ngo abona ari icyasha bari kumutera, ndetse yemere BTN TV ko ngo yateraga uwo amabuye bamutunga agatoki ko ngo ariwe waba wishe aba bantu bagera kuri babiri. Kwishinganisha abantu baranyituma tukayitaho ngo ndabite baraje haza abahungu babiri bamwe mu baturage bo baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo batigeze batera amabuye uyu muturage ukekwaho kuraga aba bantu, ariko kugeza na n'ubu baracyemeza badashidikanya ko ariwe waragize uruhare mu kwica aba bantu, dore ko bavuga ko ngo afite ibirozi yacishirije mu gihugu cya Tanzania, ibindi ngo akabikura ahazwi nko ku Gikongoro. Kugeza kuri ubu abasigaye nabo ngo bafite ubwoba bukomeye cyane bitewe n'uko ngo uyu Laurentia yababwiye yuko ngo azabamara. Njye ubwoba ndabufite kuko yaravuze ngo umubantu ahitanye ngo umuntu usigaye ni njyewe, icyo cyo yarakivugiye. Kandi n'abaturage sibyo ko bamwe bataraha ibyo yavuze ejo ari mu rugo
yaravuze ngo yabwiye executive w'akagari ngo ibi niyo kibona abantu bapfa ngo nabapfuye barutabangaba ngo ntabwo rere biri ari abantu bapfuye ibyo yaravuze imbona nk'ubu hari n'abaturage nge nibo babimbye ngitsi narindi arangije aravuga ngo bamuteye mabuye ahita avuga ngo bamvunye ahita avuga ngo abantu bajya kureba kubwiye ko yagiye yo mutekano aba baturage bakabishinganisha ndetse bagasaba yuko ngo urwego rw'ubugenzacyari burwakomeza gukora iperereza ku rupfu rw'abantu babiri bavi ndimwe bapfiriye umunsi umwe aho bikekwa ko ngo babarishwe n'uburozi bwo kwicwa n'inzara kandi batabuze ibyo kurya Ntivuguruzwe Emmanuel ni umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Bweramana ku murongo wa telefone twamubaje byinshi ku by'iki kibazo cy'aba bantu babiri bavi ndimwe bapfiriye umunsi umwe maho bikekwa ko ngo baberishwe n'amarozi uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati amakuru yibanze ntabwo ari urupfu rutunguranye n'abarwayi n'ibyago byabayeho ahubwo nuko ari ibyago umuntu yavuga yuko byabaye nk'ibyegeranye kandi mu muryango bari bamaze igihe barwaye barwariye ku bitaro bitandukanye bagiye bahabwa amatransferi bitaro bitandukanye rero ntabwo umuntu yavuga yuko ari urupfu rutunguranye icyo ni icya mbere kuko bose ba n'ibyago ariko baguye kwa muganga Nyakwigendera Mukesha Imana Oliver ndetse na Kamasabo Eburaria bose bari baturanye ariko bapfiriye umunsi umwe benshi ngo babarebaga mu maso wabonaga ko ngo bameze nk'abumye ariko ngo bakagira ibintu bibatigisa ubu bose ntibakiri ku isi bamaze kwitaba Imana gusa Imana ibakiri mu bayo iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson aha ndi mu kagari ka Gitisi ndi mu murenge wa Bweramana ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo tugiye gufungura UTB leta yaratwemereye binyuze muri Minedike na HEC uburyo ubu twabonye ruhusa noneho tugiye gufungura irindi shami mu Ruhango Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango no mu ntara y'Amajyepfo muri rusange bagane na BTN TV batangaza ko nta kubisa kwakiri kaminuza iwabo mu Majyepfo ngo kuko kuri bamwe aya masomo barayumvaga ariko bakagorwa no kugera i Kigali cyangwa i Rubavu yaba ababyeyi n'urubyiruko bavuga ko bigiye kuborohereza kubona uko bakurikirana aya masomo hafi Twarishimye kuko twumvise ko tubonye ahantu abana bacu bazahinira bugufi Ayo makuru tukimara kumva byaradushimishije nk'ababyeyi dufite abana kuko bajyaga bakenera kwiga ibijyanye na ririya shami bikatuma bajya kure za Kigali n'ahandi ariko byatunejeje cyane kuba iryo shami ryaje mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango yikozeho kubera ko agiye ahandi agiye asa neza kandi mu rugo ntashobora kubasanga ariko ubu ngubu bwije kutwegera aho umugore yasa neza agiye ahandi abandi bagabo baba muri bafite kaminuza ihari igatanga ubumenyi bukwiriye bw'abamunyeshuri numva nyine kaminuza zateye imbere ariko n'abaturage dutuye hafi aho ngaho tuzabungukira byinshi bizanyakuraje kuba nahitangira yo vuba nkabasaba wenda n'umwanya nanjye nkakomeza kweprovinga mu byo nize wenda nkatera n'imbere Mukarubega Zurufati washinze iyi kaminuza avuga ko uretse no kuba ababyeyi n'abanyeshuri cyane cyane urubyiruko bararebweho mu kuzana iyi kaminuza mu Majyepfo banarebye kuko iyi ntara irimo gutera imbere ikabamo amahoteli atandukanye igakorerwamo ibikorwa by'ubukerarugendo ndetse no kuba ifite imijyi ibiri muri itandatu yunganira umujyi wa Kigali byatumye bahitamo gutanga umusanzu wabo mu gutanga ubumenyi ku batuye iyi ntara bizanagira uruhare mu iterambere ryayo n'aka karere ka Ruhango muri rusange izaba ifitemo icyicaro babonaga ko mu by'ukuri ari amahoteli yaba ari mu Majyepfo hose narinze kuvuga district imwe ku yindi ariko ugasanga hari ayo mahoteli ariko adafite abantu babyigiye ni muri urwo rwego rero nk'uko mubizi mu kugirana ubufatanye n'akarere ka Ruhango icyo dusabwa ni iterambere ry'akarere kugira ngo rero ugere ku iterambere ry'akarere nuko ibikorwa byose biba bihari nta n'uwagera ku iterambere adahereye ku burezi ni muri urwo rwego rero twagiranye ubufatanye kugira ngo noneho nk'amashuri ya tekinike nk'aya ngaya wiga ukihangira ibyo ukora cyane cyane no kumva ko wakwiga ntubure akazi tangira kwandika tuzatangira ku wa mbere Aba baturage bavuga ko atari ubumenyi gusa bazakesha kaminuza ahubwo banayitezeho iterambere izazanira umujyi wa Ruhango n'akarere ka Ruhango muri rusange biciye mu guhanga akazi no gutanga imirimo Kaminuza tuzi ko itanga akazi ku rubyiruko
tukabonamo imirimo hari imirimo y'amaboko kuba baduha akazi mu bintu bijyanye n'ubucuruzi kandi noneho no kwaguka mu mutwe ku rubyiruko ahantu hageze ikigo cyitwa kaminuza iterambere riba ryaje abacuruza urumva muvoma zibaze baye nyinshi abana bazigamo bazaba bakeneye kurya muri make imikorere urumva ko hari ahantu ivuye igiye no kugera uzabona yenda bazaza bakeneye byo gushesha amasaro ariko izahano mu isoko n'abacuruza byinshi bitandukanye biziyongera kuko tuzatubonye popularity nyinshi iza kwiyongera ku baturage bari batuye mu karere ka Ruhango ijambo ryacu no kubashimira kubera ko badutekerejeho kuko babonye ko iki gikorwa natwe twa tugikeneye iyi kaminuza isanzwe ifite gahunda yo kohereza abanyeshuri barangije muri yo mu bihugu birimo Qatar United Arab Emirates mu mujyi wa Dubai ariko gukora akazi no kwimenyereza umwuga mu byo biga mu mahoteli yaho atangaza ko iyi gahunda izanareba abaturage n'urubyiruko mu majyepfo bitewe n'amahitamo yo kuba bakwiyandikisha bakiga amezi atandatu cyangwa amezi icyenda abo twagiye twohereza Qatar bize UTB cyangwa n'abandi bize mu zindi universite yifuza noneho kubona ayo mahirwe ko nabo baza hano aho dufunguye UTB Ruhango kuko iyo gahunda nayo turimo kuyikora yo kwiga amezi atandatu cyangwa amezi icyenda ukurikije ibyo ufa batwoherereje mu buryo nawe yabona aya mahirwe kugira ngo nawe ajye mu bihugu bya Qatar gukorayo cyangwa Emirati yewe na Saudi Arabia kuko nabwo tugiye gutangira gukorana nabo muri urwo rwego rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva afunguye imiryango yayifunguriye Abanyarwanda by'umwihariko urubyiruko ndabakangurira rero kugira ngo nabo aya mahirwe bayabyaze umusaruro baza kwiyandikisha kugira ngo noneho aya mahirwe bayagereho umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko bizafasha mu iterambere ry'akarere biciye mu bucuruzi ubwenge n'ibindi bitandukanye ibishimangirwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa umurenge wa Ruhango we uvuga ko banatangiye kumva ibyiza by'iyi kaminuza biciye mu baturage bahawe akazi mu bikorwa byo kubaka inyubako iyi kaminuza izakoreramo ahitwa Kigoma ndetse ikaba yaranatangiye abaturage igihumbi ubwisungane mu kwivuza ayizeza ubufatanye muri byose dushimira kaminuza ya UTB kandi tunabizeza ubufatanye mu buzima bwa buri munsi bwabo bw'abaturage ndetse n'ibw'iyi kaminuza iyi kaminuza y'ubukerarugendo ikoranabuhanga n'ubucuruzi ya UTB iri shami rifunguye mu karere ka Ruhango ribaye irya gatatu nyuma y'iryafunguye mu karere ka Rubavu ndetse n'iriri mu mujyi wa Kigali ari naho wanaherereye icyicaro cyayo gikuru ibarushimwe biwokike ve Christian BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda.